Hanyuma warandebye. Ziba, wakanduza sida. Nako nta nubwo ari sida, ni igisida. Turashize. Ubundi uruntu rw'urugabo rutumbaganye nkawe rumeze nk'igipfu wakanduza igisida, ntabwo wakanduza sida. Hanyuma Zibaho. Wensakuriza sha mushenzi. Uretse gato, ibi nabyo avuze urabyumvishe ngo kwa Maritazari? Numvishe Maritazari nanjye. Muri make ni gutya. Are you playing? What type of playing is this? Kivugishije ukuri, kivugishije ukuri, kino gihungu kivugishije ukuri. Ubu ni gutya gutya. Are you playing? Umva nkubwire gatoya, reka twigendere, bino bihungu mbireke, hato bitavaho binanyanduza igisida cyabo. Ndi kwitekerezaho mwana, ndi bize, ndi bize. Iwanyu se muracyarya imbwa nka kera? Amba naguhereyeho iyo mba ndya imbwa. Imbwa ni bene wanyu sha mushenzi. Ariko shiruzi n'ibindi. Ndakumva, mbwira, agira vuba vuba. Ndagukunda ariko uri ikigoryi. Yego, ndabizi ndi ikigoryi, ariko sindi nk'icyo nka ubugoryi bwaragiye buhera mu kirenge burazamuka bugera no mu mutwe. Umva nkubwire, ako reka mbanze nkubaze, nk'iyo uri kunzamuka unjomba mu munwa, wowe uzi ko ndi umugabo wawe? Aha ijambo umunwa se, afite umunwa usongoye kukurusha. Ko Mana nyagasani! Umva nkubwire chérie, wowe gabanya umunwa no kwirirwa uzamura ifokunya aho ngaho. Maze nkubwire ibyo nagushashaga kwanza mbere na mbere. Nkubwire ibyo nagushashaga byarangiye na mudu nayivuyemo. Ariko se weho nkubaze, ku tunota tubiri umara nitwo dutuma ugenda wiyemera inzira yo? Ariko mwajya mureka kwemera. Ubu niba mara utunota tubiri twonyine ushobora ko nakubwejije abantu bose muri karitsiye ukabahagurutsa kubera urusaku rwawe, niyo minota mike uri kuvuga idahagije. Urimo satani. Iminota 2 gusa? Impamvu nasakuzaga nabitewe n'agahinda wari wanteye. Ubusanzwe ni amasaha, ariko wowe utunota tubiri nitwo uri kugenda uririmba uvuga. Uretse gato, amasahani se, uri inka, uri ingurube, uri inkende, uri ikirura, uri igiki? Ubwo tubiri abona kubwiye amasaha, basi ni kuboroheje, ubusanzwe ni amasaha 10. Ariko uri kurongorwa n'idayimoni hafi umunsi wose. Ariko reka nkubwire n'ikindi, urabizi ejo bundi umugabo nari ndi kumwe nawe udusaha 24. Ahubwo njye nari nje guhura nawe ngo mfate umwanzuro wa nyawo kutazongera kugira ikintu mbaza, kuko akazi karakunaniye. Umva, uretse gatoya aho ngaho wabunda burije. Umva nkubwire sister, ubu ngubu ngenda ndashaka kwisubiraho, noneho nkagera nkashaka ibintu byo kunywa, nkajya nkubwije nk'amasaha 26. Reka mbwire ntuze we, reka. Amasaha 26 wewe se wayambaye? Noneho reka nkubwire, suzi ko wakoraga iminota 2, noneho ejo bundi wakoze umunota umwe wonyine. Ariko Mana nyagasani, nawe uri muransize. Kwanza mbere na mbere, uyu mugabo aturutse aho ashaka kwivanga mu bintu byanyu? Ubu se ko nanjye mubonye aha ngaha namenya aho aturutse? Ntitwari turi kumwe se? Cyangwa ni umuzimu ushaka? Ubu ngubu rero ntabwo uzi aho nturutse. Weho ntabwo nkuzi, n'ubwa mbere nkubonye. Ntabwo uzi aho nturutse njyewe. Njyewe ntabwo uzi aho nturutse. Nabwirwa n'iki se nari ndi kumwe nawe? Njyewe ntabwo unzi. Usibye kuba twararanye ijoro rimwe gusa, ubundi ni ahantu nkuzi. Uretse gatoya, akantu. Wowe ziba twararanye kandi ntabwo unzi. None se kuba twararanye bivuze yuko nkuzi? Ambo ubwo twararanye rero. Mpereza udukingirizo twanjye watwaye. Reka mbwire. Have wihura unyikoreshwa ushaka kunjyana hirya. Shaka udukingirizo twanjye kandi ukatumira hano ku mugaragaro n'abantu bose bakabibona ko uri umujura w'udukingirizo. Yavava. Urimo satani. Ariko se kuba nari nywitije ko no munsi hari icyana cyari cyasuye, urumva ari ikibazo? Hanyuma ko ujya kutwitaye tugeze ubimbwira, ugomba kubimbwira. Ariko reka mbanze nkubaze sister, reka mbanze nkubaze, ni gute yafata ukajya kwiba agakingirizo kugura 25, ubaza amafaranga yo kukagura? Natwibye ndatwitwaza kugira ngo ninza guhura nawe utaza kunyanduza igisida. Hanyuma warandebye. Ziba, wakanduza sida. Nako nta nubwo ari sida, ni igisida. Turashize. Ubundi uruntu rw'urugabo rutumbaganye nkawe rumeze nk'igipfu wakanduza igisida, ntabwo wakanduza sida. Hanyuma Zibaho. Wensakuriza sha mushenzi, ndi kwitekerezaho mwana, ndi bize. Reka mbanze nkubaze akantu kameze nka secretion cyangwa igikenyeri cyo mu menyo, urumva ufite amaraso mazima? Kuko ufite amaraso yandi wagira ngo nayo agashisha. Hanyuma njyewe uragira ngo mere nkawe nk'ikigurube cyakuze neza kirwaho n'amayezi y'inka? Yampaye nturamenye. Mwese mwasiba nkabanza nkababwira, nimba ukora utunota tubiri, uyu akaba akora amasaha 2, ubwo urumva umugabo ari inde? Uyu ntabwo ari gakoreshwa n'abantu bazima, akoreshwa n'amadayimoni cyangwa amashanyarazi. Ntabwo umuntu umeze nka secretion numva yakora nk'abantu bazima. Aho nawe uzagenda ube skeleton ubashe gukora amasaha 2. Nawe banza ubitekerezeho neza nyine, urumva, banza witekerezeho nawe ubwawe, amasaha 2 ku muntu muzima, secretion yigenga. Wowe gaba uretse gato, naribagirwa wa mukobwa ushyira hano. Icyo ushaka utega izi njaba zango n'intoki. Nyishyura udukingirizo twanjye naguhaye, nyishyura sha. Udukingirizo 60 ku mezi tuno dutatu, nyishyura vuba vuba. Uretse gatoya, udukingirizo 60 watumazije iki? Arambwiye ngo tumugurize, urumva? Agiye kutumaza iki? Ariko niyo mpamvu akantu kumaganya wagira ngo ni igikenyeri cyo mu mpeshyi cyangwa ipoto ipoto rimaze imyaka 60. None se wenyine wumva umuntu ukora amasaha 2 niyo ukora iminota 2 bakoresha utungana? Nyishyura. Kasongo yeye Mumbali 57 ko dusigayemo. Kwa kigoryi, uracyanyishyuza udukingizo 60? Yaguhaye tungahe se jyewe? Twari utwo ngutwo, utundi bihanire. Biwanira amaguru sha, biwanira amaguru. Ngiye nyine hano haruguru kwa Ntuza, kuri amaguru ya miliyari gukubita kuri cyabaye tazari. Uretse gato, ibi nabyo avuze urabyumvishe ngo kwa Maritazari? Numvishe Maritazari nanjye. Muri make ni gutya. Are you playing? What type of playing is this? Ikivugishije ukuri, ikivugishije ukuri kino gihugu, ikivugishije ukuri ubu ni gutya gutya. Are you playing? Umva nkubwire gatoya, reka twigendere, bino bihungu mbireke, hato bitavaho binanyanduza igisida cyabo. Ndi kwitekerezaho mwana, ndi busy, ndi busy. Iwanyu se muracyarya imbwa nka kera? Amba naguhereyeho iyo mba ndya imbwa. Imbwa ni bene wanyu sha mushenzi.